We, ndasanga babunanze we. Ese ubu ni hehe bari kuwutanga? Itangazo, nyana zimbwa sha, nyana z'imisego, kwa mudugudu bari gutanga ubucingirizo sha, nimuhomba ubusambanyi n'akazi. Itangazo sha, buri wese mwese sha, nyana zimbwa, ubusambanyi bwahawe ijambo sha, kabisa kabisa. None bari gutanga ubushingirizo bw'ubuntu ra, n'ukuntu ejo nakoreye ngiye guhita ngenda none. I want problem. None se ko naguherutse nkubwira ngo uhamagare itangazo, abantu bose wababwiye? Nje unyizera, nje ndi umumotsi mwiza da, nje n'amakaga cyane. Ubu uri bubone ko turiya dukingirizo bari butubone bose bari. Nabibonye, ahubwo urebe ukuntu wambikira nk'ingemeri yatwo, nanjye hari ukuntu njya ntoroka. None se we ntabwo uri buzemo? Ntacyo, njyewe utwanjye utuzigame. Ariko nyine nawe wakagombye kwitabira nk'abandi baturage. Naho ubundi njye muyobozi ndamuka, nawe urabizi. He. Cyokoze nyine ho uragerageza, ariko nawe Agerageza. ube hafi, dore n'amasaha ari kwihuta, gutegereje nyine turebe ko nawe wawe. Nta kibazo, ukabwo utangiye ibyo bintu byizere kandi. Uraho neza? Uyu muntu yahwitiye, namwumvisha. Yahwitiwe, wabimenye se nawe? Mba nje gufata udukingirizo. Wese urashaka kurusha kudokomaza. Nk'igisambo. Uzareba ukabona nta kintu twamarira. Utw'abagore si two ntimwatuzanye? Tw'abagore natwo twaje tw'abagabo, ariko tw'abagore natwe keretse nimba urafatira umugabo wawe. Abagore nabwo baratugira se? Uko bizi ndamugira. Baratugira, abagore bagira utwabo. Tw'abagore turahari. Njye muyobo, burya nanjye ndi umuntu, utwo dukingirizo nanjye mba ntushaka. Nta kibazo twatuguha, ariko nyine nawe ukifashiriza umugabo wawe, kandi nawe wajya no hanze. Muyoboka nijya nje no kumokeramo hirya njyewe. Genda ubabwire bose. Genda ubabwire babiture bave mu byaha. Ariko nibatumva. Badatezwa na Nibatumva. sida. Ni ukuza nkatoranya muri abayobozi ze nawe muri abamama. Ego ko. No mu bayobozi se ushaka kujyamo? Ego muyobo, buriya ibyo navugaga, uriya mugabo ari hano, ntago nakinaga, udukingirizo ndadushaka. Tw'abagore ko ntaduhari. Ntacyo, urapfa kuba umutwe w'abagabo, aho nzajya mpurira naho wese uwo nzajya mpura nawe nzajya nkamuha. Ni byiza cyane, turafasha ukangure n'abana b'urubyiruko babandi nyine bakorera aho, ubabwire ko twahageze. Yego. Ubwo utarabona ku uyu munsi, n'ikindi gihe azaze azatubona. Ariko umuhwituzi yavuze ko baradutangiranye. Baradusange hano mu mudugudu. Eh, sawa. Sawa. Kangende nje kubabwira. Nanjye ndategereje. I don't want peace. I want problem. Have mercy upon us. Ibibazo wahoraga ufite, ubu ngubu nabonye igisubizo cyacyo. Ntabirwa kuvuga ngo ndimarata, ngo nguteye inda, ngo sinakujyana. Ubu mu mudugudu bagiye kuduha udukingirizo, udukingirizo nyine. Genda sha, aho uzi baduhingisha, ukarinda wambaza ngo badukoresha iki. Noneho rero utwo dukingirizo, nibyo nyine nakubwiraga, ngiye gufata nyine utwo dukingirizo, ngiye mite ndahita ndagukingiriza batazanakunyiba hato sha. Ndaca urukundo ngukunda ntabwo ari urwo kukubura, ngo nuko ndi umutindi ndimarata, ngo nkuteye inda ngo ntakujyana. Ntajya nkoresha agakingirizo, iyo nda sizaca hemu. Ndahita nkukingiriza da, bwa busore ngo bundusha amafaranga butazana kuntwara hato. Ahubwo nyine reka ngere kwa mudugudu, ndafata twinshi tuzamara igihe. Sawa. Mwe. Sawa. Kabisa kararyoha gasha. part en couille. I don't want peace. I want problem. Mwongeye kwirirwa. Yego, muyobozi. Nase abandi bari he? Ubanza ari twe twenyine, nta bandi bari buze da. Okay, nta bibi, mwagerageje. Banza ari twe dusambana twenyine. Nawe urabishobora wamwe. Waje gushaka iki? Naje ufata agakingirizo, urabona ngiye utagakeneye se? Ubukingirizo bw'abagore bwari bwaza. Twebwe tudashyuha. Ubwo bushyuhe simushaka.